Nonje kugusuza ngo hanikaze ukurikiye nkizame Bure TV muri kano kanya nizera ko ahuri na gahunda urimo ziri kugenda neza nkuko mumaze kwimenyera rero muri gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu aha kubera umuranga mwiza mu gifite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibi uyu munsi rero twere mu karere ka Gasabo umurenge wa Jabana noneho nubundi ni haruguru y'umurenge wa Jabana ahantu heza cyane muri karitsiye nziza noneho tuje gushyira ku isoko iyi nzu muri kubona aha turi ni muri parikingi ni inzu yubatswe n'ikoresho byiza kandi biramba amatafari ahiye inzu yubakishije break sima kandi nziza zikomeye zabumbwe ni imashini babona rwose ni inzu nziza kandi ikomeye iri mu kibazo gifite metero kare 3,399 ni inzu yubatse neza inzu yose irimo amakaro irimo parafo parafoni rangeti noneho inyuma mu gikari ifite yo anegisi inzu rero ifite ibyumba bitatu na salon douche na toilette imwe imbere mu nzu inzu iteguye neza kuri we bashahaga inzu nziza waturamo iyi ntigucike noneho igiciro cyagabanyijwe no hasi ngo pi $16,500 urumva ko rwose waba wihahiye duhamagara kuri 0788585415 atugeze ne muri saro yayo ubona ko ifite saro nini isanzuye imiryango cyangwa inzugi zirimo imbere n'izi ngizi parafo irimo niyi iyi nzu ikinibura na marange yonyine noneho no kuba washyiramo toilette mu nzu kuko ikintu kiburamo ni siège ubundi gahunda yawe yose ikagenda neza n'ahantu heza kabisa iyi nzu ifite ibyumba bitatu na saro ikagira dushimira toilette imwe mu nzu inzu yose irimo amakaro n'ahantu heza kabisa ni karibu rero twereke icyumba cya mbere kigize iyi nzu icyumba tujye kwereka ni nacyo gitoya kuko ibindi byo biruta iki ngiki ariko ni icyumba cyisanzuye parafo irimo niyi n'ahantu heza kuri washahaga inzu yo guturamo kandi inzu iri ku giciro gito byongeye mu mujyi wa Kigali iyi ngiyi ntigucike kuri $16,500 iyi nzu wayegukana ikabi yawe ahantu heza kabisa kandi kindi ni hafi kuko kuva Nyabugogo kugera kuri iyi nzu bisi ni amafaranga 175 wondo gahita uzamuka uji wawe ni mu mujyi rwagati ahantu heza muri karitsiye nziza nkuko nawe uri kubibona noneho ahangaha iyi ni korodoro ihuza ibindi byumba biri bisigaye urabona ko rwose ni inzu nini kandi isanzuye kuri washaka ahantu watura ahantu uzatura wishimiye kandi ku mafaranga ya makeya ahangaha ndahagushimiye uraduhamagara kuri 0788585415 ikindi kuri wowe uje kuri nkizame Bure TV ari ubwa mbere ntutambuke udakoze subscribe ukurikije ijambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubona ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho uyu ni umuryango ugana ahagana inyuma aho dusanga igikoni dushaka toilette byo hanze n'inzu y'umukozi tayari ubona ko twahageze noneho tukihagera turasanga ibyobo bifata amazi ndetse ndetse naho kwanika imyenda nk'uko uri kubikurikirana n'ahantu heza ni inzu iteguye neza kandi iyi nzu nkwibutse ko yubatswe na block sima korotire yose na matafari ahiye nk'uko uri kubikurikirana ahantu heza kuri wowe wari ufite amafaranga ya makeya ukabashahaga inzu yo guturamo iyi ngiyi rwose ntigucike urabona ko ni inzu isobanutse ni inzu ikwiriye umuntu w'umusirimu nawe nk'uko uri kubikurikirana $16,500,000 by'amafaranga y'u Rwanda ahantu wahegukana hakaba hawe ahantu heza imbere rero turasanga igikoni
dushe na toilette byo hanze ni inzu nziza n'ahantu heza nkuko nawe uri kubikurikirana. Iki ni igikoni, urako ni igikoni cyiza gisobanutse ahantu wategurira amafunguro yo gutunga umuryango. Rwose kuri miliyoni 16,500 iyi nzu yari yawe, ukaba no gutuza umuryango ugatandukana n'ikibazo cy'ubukode bw'amazu muri Kigali. Na ahantu heza nko kuri kubikurikirana, wowe duhamagaye kuri 0788544145. Iyi ni stoke yo mu gikoni. Noneho tugarutse hano turahasanga dushe yo hanze, noneho ubwiherero bwo hanze nabwo ni ubu ngubu. Ni inzu nziza nkuko uri kuyibona, noneho n'igiciro iri kugurishwa n'igiciro gitoya. Kubona inzu ya 16,500 mu mujyi wa Kigali, aha ni imodoka yinjira, inzu ikomeye nk'iyi ngiyi rwose ntago bisanzwe. Aya mahirwe nayawe kuri wowe ugize umugisha wo kubona iyi video. Kuri wowe uje kuri Nkiza Meble TV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe no kuri ijambo ry'umutuku riri munsi y'iyi video, ukandeho unyaganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere makuru n'ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho. Nkwibutse ko tukiri ku ruhande rw'inyuma mu gikari. Ahantu heza, ni inzu iteguye neza uretse iminsi igira nabi, ariko nawe iyi nzu kuyirekura iba yari yawe ni ukubura uko umuntu agira. Nyamuneka aya mahirwe ntagucike kuri wowe uri ufite amafaranga make kandi ukaba ukeneye gutura ahantu heza nk'ahangaha. Ahantu heza nk'uko uri kubikurikirana rwose. Ntabwo ari amazu nyine tubagirira, kuko tubagira ibibanza byo kubaka amazu yo guturamo, tukabagira amasambu. Aho ni ku bantu bafite umushinga w'ubuhinzi n'ubworozi, tukabagira amasambu agiye ari ahantu hatandukanye, agiye akora ku mazi. Aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'ubukerarugendo, izo mpande zose tuba duhari ku bwawe. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.